reka nizere ko uramutse amahoro mbifuriza kugira igitondo cyiza tugiye kugenda tureba amakuru menshi agiye atandukanye sinzi niba umutoza Ben Musa atazajya mu kibuga aji ahari gusa iki gikombe kiragenda ndabona abandi bakinyi bajya 10 ni championa zirazitwaye iyo apeli ariko era dusuzuguje ariko zi ikipe ciri turi turi igihugu giciriye zikumara imyaka itatu usokere igihugu nturenge ariko murabona yuko mu ba general harimo kwivuguruza kudasanzwe Mwa generali kwivuguruza kudasanzwe ko kurimo batangiye batubwira batsemba amunyamahanga ntaki ntaki ati muzavuge ariko nanjye brani cyo ejo bundi indege yanze indege yanze kuzima ejo bundi abwira abakinnyi ba APR ati mumfashe mutsinda abakinnyi baturutse imihanda yose baramutsinda nyamara ikipe ya APR abantu Nabara de Japeri akera ya za 2006 8 yakagumurira none se ubo baragura ndi barazana ni baramuka ubushize bakoze umweyo barazana ikipe y'abanyamahanga gusa bapangura Rayon Sport none Rayon Sport nta muntu uri nta muntu ifite baragura he na icyo nta muntu akibaza baragura hehe nuko bakanga ngo abana bashyiramo agatege naho ubundi barabizi nabo bona none se bizimana bamukura rega njye nibyo njye mbabwira ninde se ubuhari njye nibyo njye mbabwira bazana igitego ruturu nubundi igitego ruturu muri marine igitego aze mu amabi byarwe wivuga igitego ruturu none se mbonye umwami Taiba yavuye muri Espoir ameze gutaha ahari ntago tuhabona ndi munyarwanda uri gushininga byemve n'umugenzi yavuye muri APR yayivuyemo se aragaruka se APR kwangu uyive mugarukemo usige sugira wakoza ko kantu ntawundi arundi mukinyi warabava muri APR gagarukemo ra avuyemo mu buryo sugira none uko yagiye kubera yaravuye hantu heza yego yaravuye hantu muri Vita Crème muri Vita baragura ndese noneho ubushize barirukanye nibyo APR basenyukiramo APR arivuye mu matsinda oya APR muri no Rwanda itwiciye cyo giye bamanzi bari bameze neza muri Rwanda reka njye mbivuge mbisinagire mbisubiremo muri uru Rwanda APR twica umupira iramanje twishyira izina ku ruhando mpuzamahanga ni ikipe yasohokaga yari ibizi neza ijana kurindi kariyo kipe akenshi ikunda gusohokera igihugu twabonye Rayon Sport byibura Rayon Sport yo nasohotse ibaza ariko ikipe yageze kimwe cya kabiri cya Cup Winners Cup cya gikombe cyari cya gatatu kuri CAF Confederations Cup ndetse na Champions League yari ifite ubushobozi bwo gukubita nka Zamalek yego yatsinze Mazembe 2010 yashobora gusezera amakipe yo muri Zangora na hehe ubu ngubu no kurenga umutaru byaranze bwiba batubwira ngo barashoboye bivuga umutaru ntabwo barenga umupaka reka tubivuge gutyo amafaranga bayajyana hanze abanyarwanda dushonje nanjye nagira nicyo babona ntabwo sinkubeshya abanyarwanda benshi reka barababaye sibyo uzi ibibazo wowe biri muri afurika niyo kipe iciriritse muri afurika ari ikintu dore abantu bajya bibaza impamvu APR kuri ubu ngubu iri gutombora ama ekipe akomeye ibyo bagiye gutombora nyine mu matsinda hari ukuntu ama ekipe nyine yoroshye akenshi n'ubundi still ama ekipe akomeye ayahitamo ikipe APR bigeze kubona itombora za Mbabane Swallows bizongera kubaho bizabaho ryari se kandi nayo tudafite ubushobozi bwo kuzisezerera nayo ntabwo dufite ubushobozi bwo kipe APR twica umupira APR gikinisha abanyamahanga b'abanyamahanga tutitaye ku bukene buhari mu mupira wacu nacyo ni iyindi factory yego ubwo burahari nabo burahari ariko APR se APR ubwo bukene irabufite icyo kintu cya mbere tutatureba APR ubwo bukene ntabwo ibufite yakonjesheje abafana yakonjesheje umupira yakonjesheje abanyarwanda n'u Rwanda muri rusange niba yarakinishaga abanyamahanga tukabona umukinnyi nka Karekezi agiye muri ekipe y'igihugu tukajya kubona umukinnyi nka Jimmy Morisa ari muri ekipe y'igihugu abo nyine babaga bakina muri APR nuko yabaga ari wa munyarwanda ushoboye kuba kompetitivu ushoboye nyine guhanganira umwanya nawe munyamahanga mwiza uhari mu Rwanda none ubu ngubu abanyarwanda bakanyarwanda bahaye kwisanzura sinjyanze abanyamafaranga APR hari filozofi ihuza zidahura nibyo twirirwa turahangaze turuma tuhaho ngo ubuyobozi bwiza ifite ubuyobozi bushishoza APR se
Aperi dari haburi jitu chosi bwa watirimo turabo. Dari aperi haburi jitu kuchuru mpira. Na Rayon Sports yageragezaga. Abafana ba Rayon Sports bajya bavuga ngo Rayon Sports ni bayisubiza banyirayo. Na mpamvu bavuga ngo bayisubiza banyirayo. Rayon Sports yari yabagirimo bamuvunye. Yabagirimo ba Prosper, yabagirimo ba Sadat. Aba rero banyabo. Twagiye kubona uwitwa Arjura ni retard captain. Umunyamaranka nk'aba bayobora ikipe ya APR yinjiye mu ikipe ya Rayon Sports mu buryo butunguranye none n'umupira nawe ari APR ariko RGB yabikora hafi ibyo bya RGB bita bikwe none se kankurugero APR buryo mvuga mu mupira arawishe mu buryo bwa nyabwo butanasubirwamo tutabona n'uburyo bivuga igikinisha abanyamahanga bari batanu reka ijye ku banyarwanda direct batatu Baba no twabonaga mu makipe y'igihugu. Mhm. Gibura banaturutse hanze. Kubera na ya kesi ya Dadi yazinaga abanyamahanga kabitira abanyarwanda. Dore maze iyo byayicanze nuko bigenda. Iza nabanyamahanga kabitira abanyarwanda. Yazinye Tibinga na Charles. Mhm. Ngo ni umunyarwanda. Yazinye Rukundo Dennis. Na uti bagirwa na Isabigira Imana rega. Isabigira Imana. Isabigira Imana nawe nawe. Ni umunyarwanda. Asabigira Imana soko ryarabahumuriye mu Burundi ejo bundi muzaya kubona ngizanye nduwe Imana Dani ngo n'umunyarwanda twe neza ejo bundi aperi asa gufasha iki aperi ibi bintu aperi ya bakicaye kare abantu koko ubwo bushishozi tububitirira uko ntabwo ntibuhari ushaka ntibuhari kuko ushaka gufata umupira ukawushyira ku rundi rwego Ari filosofi bahuza nge zidahura sibyo guteza umunyarwanda imbere n'umupira kandi ibyo n'uburyo ntabwo bihura baba bavuga ngo reka amafaranga twaga umunyamahanga ngo tuhereze umunyarwanda nganateza imbere umuryango we ariko buryo izo filosofi mu mupira ntizihura ntabwo bikora discipline buryo na discipline tujya tuyirengagiza sometimes iyo ushaka kugira icyo uteza imbere nose ntihari abakinnyi twitaga aba bad boy Barike Cantona babaga bameze gute baba Mario Balotelli yabaga ameze gute ariko nyine tukabona still bameze neza kandi bari gukina hari n'ibintu bazana bakabizana mu mpira ukibaza niba ari umupira bagiye gukina kera yigeze kubwira abakinnyi ngo bakureho imisatsi abitwa ba Mukandira Pierre bakabandarora ba Mafisango bahita bigendera direct ako kanya umusatsi umusatsi mwizamo bihurira n'ahantu bihuriye ntanu discipline se ni musatsi abo yobozi bwayo bushishoze ubusungu buko tubona buri munsi mvugo yivuguruza ubwo ubushishoze buri ni mugani niba bivuguruza ati nta munyamahanga ntigi navugwaho bakongera ati umunyamahanga bikoze biba ari tik baravivura ibyo byihorere kandi ntago igivugwaho ariko abantu barabizi neza mu mutima yuko ikipe Ariyo y'umupira yawishize yavanze ibintu. Eh, ni yavanze. Izana ibintu tutazi bitaba mu. Yafashe isukari ishyiramo umucanga. Yafashe isukari ishyiramo umucanga. APR ibintu yadukoreye. Kango ntago bakeneye umunyamahanga. Nanange ubuyobozi bwa APR Imana izabibubaze. Hari umupira udakinwa n'umunyamahanga. Ni ukuri nje nabisura ibyo ubuyobozi bwa APR. Abayobozi bose bayobaye ariko dore uburyo batwica n'umupira. Reba dore kujya ngo nje yureba abantu akenshi bayobora aya federasiyo yacu y'umupira w'amaguru mu Rwanda twabonye kazura twabonye ba De Gaulle nzamwita ukabona yama ekipange na APR arakaswa mu buryo muri bwa buryo bwose bushoboka twabonye ba Sekamana akenshi kuki baturuka muri aya mafan club ya APR kandi gutorwa ni choix dire Nuta mutora ngo barakureba. Aho ngaho nta kibazo mbifiteho ariko icyo mfite ni mu kibuga. Hafi byihorere. Nizo politike zabo tutasobanukirwa izo arizo. None ubu ngubu bagiye kuzana umunyamahanga se? Bazamwita. Buriya niho zamwita. Bazamwita umunyarwanda. Ntiyaciye amarenga se? Erega njye nakira kintu cya Dadi Birori. Impamvu APR njyewe mvuga ko ari urwo ruhare. Niba barasanaga bati bingana bakabita abanyarwanda bayisa. Nyine ikipe ufatiraho icyitegererezo uyo Faruku Ruhinda ko mu mwibagirwa mbese Faruku Ruhinda Sentongo Saifi ko yitwa ubu ngubu muri APR yitwa Gasasa Faruku Ruhinda ariko ubuyobozi bwa APR
bwatwitse umupira Imana izabibubaze ntakindi musubire muri zangora musubire zahe naje kongera batuzanira abantu Simba na Yanga barakina ukabona abantu nka ba Lionel Simple twigeze kugira twirwa muri derby Rayon Sports Appel waje ku stade kabura umupira iyo ni hari banaciye amafaranga y'umurengera so nibyo nibyo ngiye kandi barakina ukabona bari bajya ngo bakinira mu kirere ari kare buriya ntasoni bibatera iyo bona abaturanyi utageze mu matsinda abari ku rundi rwego aba yavuzwa kige no kuba staradomisiri ariye niko bavuga staradomisiri ntabwo nibikombe mu staro twara hano mu Rwanda nabyo ibikombe buryo bitwarwa hanga mu Rwanda turabiyobewe ntitubize batwa ikomeje undi mu matsinda ejo bundi batwara igikombe bakinira mu matsinda aho Kigali bayishya igitego turabiyobewe ariko wari wabona peri wotsi ndi bitego bitandatu ejo ngo bafashe rutsiro ngo bakinda bitandatu imagine ibi binje kuri aperi ngiyewe mbiruka kuri yantu z'abanyamahanga nyine na kimwe cya 2014 ngiye burya nicyo gikombe byibanje mvuga ngo ko batwaye basa nkawe ni ikipe y'inyabwoba ni inyabwoba rwose 2014 batsinda igitego kimwe yatanga amafaranga y'umurengera Densipol ikazana abakinnyi baraho baza bayitsinda mu gitondo kabira basahwira batwaye babo ko tarabama murabibuka from nowhere kandi bayatanze mirenge ku ntenye aya aperi ibintu ni hindure gahunda aperi ni hindure gahunda idukure mu kajagari ka champion yacu idukure mu kajagari Rwanda ntacyo dushoboye ikipe y'igihugu sibye n'umupira n'ibindi byose n'ibindi byose nabe nta kintu cyahatari dufite nibyo sibyo ubuyobozi bwisi so uyu munsi rero ubwo ikipe aperi mu tuhe tuyisubikira ntabwo ubuyobozi bwiza ari mu Rwanda tubufite wonyine ntabwo ariho burangirira ntabwo ariho burangirira ntabwo ariho butangirira hari ahandi ubuyobozi bwiza buri ni byiza turabishima kuko ubwo buyobozi bwiza burahari buna facilite ibintu byose niyo umupira wacu nibwo butanga facilitation n'umupira kuko ivuda hari izi stade twakabaye dukinira za Kayiro mu misi nk'uko za Uganda zibigenza na Rutsiro ngo na Rusizi bajya gushyiraho stade ubu se kandi turashije za Gicumbi na Gicumbi za Muhanga na Nyanza ibaze ama stade yose aba ati n'inzana ni inkuza na musakamara araza byinge defense ya peri yaba abakinnyi barimo barabona yabani yabakrema n'ibigera na baburejya presse ifite ubushobozi bwo kubirukana ikazana abandi izabakura hehe ubu ndatekereza mbere byibuze yigeze kwirukana izana Rayon Sports yarivuye hehe ubusa izajya kuzana Rutanga wavuye kuriya izajya kuzana shakika za ndu washengutse burundi cyabuzazana nkuba na Marika aya babana bo ngabo baba ndi bakira muri za Sanere itamuke ba Vedastin ndavuga uyu nyarugabo muyize ba nyarugabo muyize ba Moses nyamurangwa pera mu kudukora amabara nimusigaho mucire birarura champion azo muratwara uburyo wajya uburyo zitwarwa byo sitwavuze ngo turabizi Trevis uburyo izi champion yeze zinatwarwa nibagire icyo bakora tubone impinduka mu bushishozi bwabo tubaziho tubitirira muhindure so nuko bimeze muri rusange ubwo uyu munsi rero imikino ya kimwe cya kane mu gikombe cy'amahoro mu bari n'abategarugori baraza kuba bamanuka mu kibuga abashiki bacu bahana igicumbi ndavuga inyemera bagomba kwerekeza hari Kayonza nyemera irwe inkwavu barakina na Kayonza harya champion ice Kigali yarayitwaye ariko inyemera byibura bona ko batagize yarushaga munota ari abakinnyi n'abakubwira ati rwose twaraho tuzira yagabanyirijwe amafaranga hari naho baterwa zamaga yego ko barabikubwira pe nta kuba batagize ngiye nkurikije abashiki bacu batagize mama boy yitaweho usibye no kuva ngo nakuba batagize kuri match baheruka gutsinda ama AS Kigali nari mari pe niba urwanirisha kukabona ugatsinda Kigali gutwara igikombe ukagegeza kuyitsinda barakubwira ati nk'ubu ngubu twakabaye icyo gihe niba harabahari mane atubaye amanota arimo kubera imaga twatewe rega nibyo tuvuga ni ya VIP mu mupira wacu bwa bayobozi bwiza tuvuga dufite bwonyine ni akarere ka Gicumbi gafasilita ikipe ya Gicumbi Football Club kagafasilita ikipe ya Handball kagafasilita ikipe ya Inyemera hakaza Handball ngo bafite amakipe abiri abakobwa n'abahungu nabo n'ubwo abakobwa araho bateze amagara hakaza Tega Women Football Club hakaza
Gicumbi Stars. Gicumbi Stars ubwo harimo wicaye. Aya Gicumbi Stars irukwayo na wicaye buri irukwayo. Eh. Gicumbi Stars irimo City Volleyball na City Ball. Wicaye narishatse kavuga ite rero reka tumbakobwe niho. Ariko noneho birahinduka. Ubuzi bwacu niho budushoboka. Birahinduka. Nabonye bagiye kubikora ku ngufu nk'imihigo. Eh. NPC yabivuguruye. Ati tugomba kubona ama discipline yose. Discipline zose. Ejo bundi muneko yabaye ku cyumweru NPC yaravuguruye. Eh. No kuvuga ngo niba participa mu bakobwa ugomba no kufita ikipe y'abagabo mbese mu mikino yabo abayobozi bano bahagarara bafite ubumuga bagiye gukora mu mihigo tubona amakipe byo kuvangura afatanga ikipe imwe twabonye musanze imeze neza nge buriya musanze niko karere nshima mbere na mbere za bugesera se mu bagabo babayo ntabo musanze niyo yiyoboye nta n'iyindi kipe yayikurikira imikino yose kandi barayifite. So ubwo rero niba kuri akuri iki ngiki nabo nabyo tuzaba ariko Gicumbi akarere kagafite akazi kanaka akarere nako kakatagize inyemera nyine ngewe nakintu byashinza leta n'ubuyobozi ubuyobozi bwa kerekereka ahubwo twegwe nitwegwe dufite ikibazo maze tukirwa turira ngo batuciye imisoro iri hejuru ahubwo barihangana se barabubakira stade ntimuzijyamo aho bakira imihanda ubuhahirane tuvuga nta kamyo njya mbona uretse niyo misoro ahubwo ari nababa bari kuyikwepa suzi ko iyo udatanze IBM ubuyikwepa yewe no kutayisaba PSF irarira ubu noneho leta idahari PSF ntago yabaho siko bimeze se rega tujye twemera n'urwego dufite n'ukuri